Noneho murumuna wawe nta nubwo yibuka kumara nyagasa. Ako kiriya gicucu kiryenge, uko cyaba kimeze kose, ngombe mbyukire ku mupfumu. Cya cyangombwa cyanjye cy'amavuko y'imyaka 12, ngira ngo. Ububwa bwawe wakujije icyangombwa cy'ubutaka gihone cy'amavuko. Icyo cyangombwa cy'amavuko hariho isambu yacu yose, kandi nabikoze mu ibanga rikomeye mutabizi. Umunsi nayigurishije bazaza baturumbure. Warakoze wowe utazi gusoma no kwandika, wabikoze igara. Mba mu rugo aha mvuye. Mama wambwiye yuko umaze iminsi utari mu rugo. Mbega afite n'ibibazo, bamwibye n'agatelefone, sinzi ukuntu. Nawe ibyo telefone? Ntabwo uheruka, sibyo nakubwiraga, ntabwo uherukayo. Ntabwo mba mbizi ibintu bya hariya. Ngo bamwibye telefone, keretse niba uhagera nijoro Ntabwo mba uryama. mbizi pe, ntabwo mba mbizi. Ayaya. Isi yaragendesheje, iyo abantu batabashe aka kantu kugafata gutyo ukuntu, ugasanga n'ishuri mwaramutanze yo. Mana yanjye, cyo kintu iyo nakuvuga ngo ntabwo ari cyo, icyo ngicyo waba ukiri ikibindi cy'umukecuru, arakwica nukiza. Ni ikibindi cy'umukecuru, oya. Umugore ajya kubona ngo nari kwigira gutya ahantu kuri yagukorera. Kwita kurongora we, kwita kurongora. Igipangu cy'umusirikare. Wanditse hahandi hanze. Njya kumusura. Aba yari akakora kano isuka avuye hanze. Ndamubwira ko Kubera iki? Umusirikare wasohoza yandaye yawe unyura aho Wagabanya amagambo. Tukamugira inama. Amujene polisi ni kureba agafanta kamwe koko niko nkuriye mu rugo ngo nigende ajye kungurira cyane nabyo. Utaha ndashaka kuzakosora pe, nanjye nkamutungura nkajya kwigurira. Ariko man, cyakoze wagira fanda, yagira muhoza kabisa. Ubuse kuko aka gasanzwe ifi, ubundi umunyarwanda yakavuze neza ngo ni agakenda. Afande Muhoza bene nawe yatuzaniye ra. Ndabona ko ari kazima, ariko ni akabore. Ntabwo nzi ko nta polisi yajya bazana utuntu nk'utu twa fake twacupiye. Ese nk'uyu mufande mwizere nani? Ni agagenge ku nkende yonyine, ariko ni abantu bo mu mutekano kubera yuko harimo bajya bagakinga ka kaboro gutyo ukuntu, ubundi bakakanywa. Man, hapfa wavutse man, nibashaka bajya bazifunga zonyine, pfa kuba njyewe narimo, kandi nanjye nibantwara ishene, pfa kuba nanjye nzafata ukuntu gake gake nkagenda nkacuma ukuntu muri gereza gake gake. Ariko gaca bajya harafanda akubwiye ijambo ryiza. Ese wa kigo igihugu iki gitenge ukijyanye he? Mana, wanyibira telefoni koko ninde? Mana nyagasa, mana wamfashije koko nkabona telefoni yanjye. Setiya, Seti, ngwino nkubwire mwana wa mana. Koko ibi ni ibiki biri kumbaho? Wari uri gukora ibiki, mwana wa? Ahubwo se nturi kureba ibibazo mfite? Si umwana wa ninde wanyibiye telefoni koko? Ninde, mana nyagasani, ninde wanyibiye telefoni? Ako suburehemo koko, ubu mwana wanjye ninde wakwatse telefoni? Ninde? Noneho murumuna wawe nta nubwo yibuka. Rero ukuntu uba wambaye. Nyoko se uba wabanza kudufurira. Numva natitiye. Wabaye iki se kuri iri zuba ryakasamutwe aha ngaha twese? Urambeshya ngo hariya harimo urumogi, none narubuze. Ko cyabaye, njye narakubwiye ngo uri kunyumva? Reba hano, njye narakubwiye ngo Ndimo ndasinzira. Urumogi rwawe ntabwo uzongera kubona. Wabaye iki? Muhoza aracyari kubyinira mu mazi, amazi magari. Jya ugabanya itabi, mani. Njye narakubwiye ngo niba udashoboye kunywa ibiyobyabwenge, uzabivemo ujye kuririmba muri korali. Abafana afite amabinga. Njye narakubwiye ngo umva nyine. Ndetse amabinga. Kuba wambaye ibitenge bya nyoko, wumvise, ntabwo bivuze yuko ugomba. Ako gace wamenya ibyabaye? Ibikiza. Uracyari mu mandazi wowe. Mbese byagenze gute? Mukaya turajya kwa peritenti ubako kumusura. Byagenze. None se kuri Noheli bateka umusuru? Yantumiye ngo azizoze amaguru kwawe. None se Afana ashimisha. Umva nyine, abakeneye, umva nyine, kuramo uru rutenge wenda nirwo ruri kukubona. Aya. Mfite imbeho. Aya, kuramo. Nta muntu w'umugabo ugomba kwambara ibitenge. Hajya bavuze ngo uzankubita ipiki mu maso. Ndabivuze ryari? Akazi kawe. Ndabivuze Ibyo bintu nagiye ryari? mbyandika ahantu. Ahubwo mbwira neza iyo Umunsi nakujyanye kuri ahubwo polisi. mbwira neza iyo Noheli bimeze. Itoteza ryose nzarivuga. Utari umugore ageze ngo bazabyumva. Umva cici, umva ariko, umva ariko, ese ibyo utabivanye? Kuri mabyina yicugusa. Gabanya akavuyo mu mutwe mubwira. Umva, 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 umva nyine, umva. Abatuma Umva. agatenge kanjye. Kumara nyagasa, aho kiriya gicucu kiryenge uko cyaba kimeze kose, ngombe mbyukire ku mupfumu, telefone yanjye igomba igaruka uko byagenda kose. Azagaruke, tuzajye kumureba mu gitondo. Ntabwo twabyanganira, telefone ntabwo twayiha. Ubuse nayikura he? Nakura andi mafaranga yo kugura indi koko n'ubukene nifite? Uranyumva ariko? Ntabwo nkumva. Nyine umva, ninkaguha nkagushyiraho umusirikare uva muri. Uranyumva noneho? Afande, umenye ko yagiye mu kazi kubera iminsi. Numva nyicyaze. Ucyaza ibikize? Nyicyaze. Ibikize, ucyaza iki? Nakubaje ngo ucyaza iki? Ko mubwiye ko nikujyane kuri uwo musirikare ukabomoraho, ucyaza iki? Ariko hari ikintu nahoze ntekereza gaca. Uriya muntu w'urumogi aduha pirate. Nabonye undi. Ntabwo rukinsindiye. Nabonye undi. Uduha urumogi. Nabonye umusitari. Kandi gaca. Byugumanire, nakubwiye ngo nabonye undi. Umunsi nsurira Mbese igiti. nyine Umunsi mbese nsurira nyine igiti nkatangaza urumogi ucuruza. Nari umugi ducuruza. Bazakumena Nabonye undi umutwe. musitari, noneho afite akarenzeho. Meze neza. Cyane. Bya bindi bibamo imbuto. Ngo basye ifu ngo irimo imbuto mbisi. Ni ibigori se? Ndabizi se. Njye narakubwiye ngo, wumvise, umva nyine, umva, narakubwiye ngo nzakwereka icya mbere genge, noneho hari indi genge irenze. Genge. Bacuruza urumogi. Oya. Bazabafungira rimwe. Bavuga ikiwanja cya bure. Ikiwanja. Ni icya bure. Ikiwanja. Ariko gaca, nta kintu nabonye ejo bundi. Iki? Nijoro waraye. Ngaha sinabwo bizi. Ndabwije. Sinabwo banyweye. None se? Akantu kari kandimo kashizemo contrôle yanze. Nyine umva. Wacakiye urumogi. Waba igitenge se ahubwo? Bagatenge, mfite imbeho. Nta mugabo wifite. Y'umuhoza. Ah, Muhoza yagiye, man. Umva nyine, projet ya Muhoza ku bitenge. Umva nyine. Umva. Muhoza, umva se nyine. Ko kirimo kubyina amaraba. Umva wakintu. Dore. Dore. Ni vasi. Amafaranga tuzayamaze iki ko ari menshi? Aya mafaranga numvise ntangaho ubundi uzi kubara. Ukwiye kutajya ku ishuri kwawe. 1,100,200. Njye nakubwiye ngo Wayampaye. Turajya kuranguza. Tujya kururangura. Yambwiye ngo Nzakurega kuri afana azaguturubure. Kare wayampaye se n'ubundi uzagera afadomo. Nzakurega kuri uwo Yambwiye mugore. yuko numvise anambwiye yuko Akazi kawe. Yamva kintu bari ko yambwiye. Ajya guma kubeshye umunsi yakurusha isasu ry'agatsitsino nashaka kazacikeho. Mva nyine wa kino narakubwiye ngo muri bariya bantu harimo n'abandi bagafata. Nta mupolisi nkura umujyi wanjye geraho icyo cyari cyo ndi bucyandika ahantu nzabibabwira bose. Ndi kumva ibintu byancanze, sindi gutekereza neza ntafite telefone yanjye, nta kintu na kimwe nabasha gukora. None mwabaho mute? Karidu isa nkaho idutunze, twabaho ute koko tutayifite? Mana, abantu baye muri ibi bihe ko bikomeye koko, ndumva nabuze aho ngana, nabuze aho mwirwara. Mana, kuko ndakora iki? Mana, Mana, ibi ni ibiki biri kumbaho muri iyi minsi? Ibigeragezo koko biri uri kunyuzamo ni ibiki? Aho noneho nta n'ijana ndi buri hano. Wirwaho abapolisi ruswa ngo ntibagufunge. Ese wabaye Nubirokoka noneho Nta kintu. ndabashyira ikayi Nanjye nakwanditse. ndabashyira telefone yawe noneho watirimuye hahandi. Telefone ni iki? Ukambeshya ngo niyo watoraguye. Iki? Ya telefone wibye. Iki? Ya telefone. Iyi telefone ni ibiki? Cya kindi wazanye kimeze gutyo ukuntu wagira ngo ni igiti babaje. Rwa rwose twarunyweye, twararumaze. Ibyo ni ukubwira nibyo uri kunsubiza kandi Imana yakwete rero sibyo. Dore Reka mbanze njye kwizanira agafu, ndaje gatoya. Kumva ariko. Ndaje gato. Numva. Umutwe uri Hari kuza. umubyeyi wambwiye ngo wumvishe umva nyine wa kintu umva nyine hari umubyeyi wambwiye ukuntu Afite umukuri munini. Simana, Cyakora nimba umuntu yagukunze Uko bwa ka gatafari ko kwa Nyesi njye ntako nkeneye narakana. None se umva nyine yambwiye ngo mbahuze wumvise aduhereze amafaranga. Aduha amafaranga? Nje Yo kugira gute? Nakubwiye ati nje amafaranga bure ni ibintu tugomba kuba hafi yabyo. Uko ntukambwira ibintu by'ishuri, ntuzambwire ngo ibintu byo guhorana n'abayobozi. Iyo ukunda guhorana cyane n'abayobozi baragutirimura bakakujyana Ako gaca. mu nkotanyi. Hari ikintu nabonye. Ariko niba kitunguka ubigumane, ntubagende kubwira poroje zunguka. Buriya nka kuriya kuntu ucuruza urumogi wirirwa wica abantu b'abandi baba bagufunze bakagufunga bakuziritse muri gereza byaba ari byiza. Hari urwo mbonana ruri wa mufande ntabwo yashaka rubura. Ugira ugura se simpazi nzabatwara ako gaca wese tukazajya muri gereza tukajya kubasura yenda bakaduha ibigori. Jyegumanira ntabwo bizeho. Uzagize aka gakote nge. Akangaka tugiye ukajyana mu kanya mu kuvuma mu bukwe. Reka mbanze nzane akantu gatoya ntabwo ntinda. Ahubwo mva kureba neza mbwira ukuntu uriya mukobwa tugomba kuza mu giceri mugukunze mvakeneye. Ziragenda. Mani ibyo nkubwira ntabwo ari byo uri kumbwira. Ese Imana yanjye ese basi nakuzanire woweho nyine umva nakuzanire woweho ntuzane buro basi ufateho nibwo ubona kontorore umva nyine mwazane ugafateho kugira ngo ubone. Wampaye urumogi ko numva agiye gupfa. Njye narakubwiye ngo sibyo mani. Kayakanyoni. Jewe mva nyine. Ukuntu tureba. Mani ko nakubwiye yuko nifuza yuko twabizamuramo amafaranga nyine twuzamo amafaranga wumvise. Karirutse. Mbese nyine ava kino. Yego inyoni iri kunsuhuza hayi. Narakubwiye ngo ikosa ritoya sinza gusubira muri genge umva nyine kandi uzava umva nyine ngiye kuzagukura muri genge uzasange nyoko. Mama se. Ubundi bajya banga abantu. Nakwiyamye. Bajya bavuga ko abantu banini bagomba gusanga ba nyina ngo nibo Mama bakundana. yaranyanze yavuze ngo azafungira. Ntashaka azagufungisha ese ko nanjye wananiye. Njye nabwo ati wowe ngwino tukore gutyo ukuntu twirete polisi. Wenda mufite aho kuzashyingura niko muzaba mwangegeramo. Ese nanjye ugiye kumuza na Mary? Mama nibika, mama nabonye ari kugira ngo njye ngo akunde kanywa tuzakagura abo umusitari. Yego ye, ari we nawe byenda ninde se? Aho kuki ushaka Ngeze ko wanyisha ukanshyira mu bimogi. Ndi mukuru wawe, ugomba no kuzagera Akazi muri kawe. Genge ni njye mukuru wawe, ariko mu buzima busanzwe niwe mukuru wanjye, si ubizi? Kuba mukuru muri genge bivuze ko utwica, ngo na mama wenda kuzamukubita ifuni mu kaboko ngo ukakavuna, nzandeba icyo uzarya. Nimbura amafaranga azameza agasambu kanjye nkatirimure ntereze nsheri. Ntabwo muzi ko iyi sambu iri ku cyangombwa cyanjye cy'amavuko. Mbese nyine. Nzagitwara bajye kumpa amafaranga. Umva, nitugifata cyangwa tuzabyukire ku mupfumu ejo mu gitondo bibaho. Twibura bibaho n'abantu benshi bazi ibihangane, ariko Rehema nawe araza kumbwira aho yayishize. Sha, kari agacucu se mwana, karaza kakambwira ngo ni igihungu ngo cyari kisize ibifu, ariko icyo gicucu kijya nijye turabyukira ku mupfumu. Gitondo. Cyangwa nzagenda ndebe Gasipari. Gasipari ni umuntu w'umugabo, muheze cya cyangombwa cyanjye cy'amavuko y'imyaka 12 ngira ngo. Ububwa bwawe wakujije icyangombwa cy'ubutaka gihome cy'amavuko. Icyo cyangombwa cy'amavuko hariho isambu yacu yose, kandi nabikoze mu ibanga rikomeye mutabizi. Umunsi nayigurishije bazaza baturumbure. Warakoze wowe utazi gusoma no kwandika, wabikoze igare. Babinkoreye Mugisha se ukwanuza ntiyabinkoreye? Maze ninywera akantu. Si ubwo uri mu biti. Gaca akantu kanjye kagiye, uru rupantaro rumeze. Iyi ni ikabutura ya kizungu ariko. Iyi ngiyi nkorera mu mufuko, ndebere kariya kantu. Hano ubitaye muri ya pantaro wari wambaye. Iki? Ya pantaro wari wambaye mu kanya gatoya. Nanjye nsigaye nibagirwa. Ese ahubwo ubaza umbwire, nimba utabashije itabi wabireka? Ibiki? Nimba utabashije itabi wabireka. Twa tunyoni turi kuguruka, dore kariya kuntu gafite urutwe. Njye nakubwiye ngo umva se nyine, umva nyine, umva nyine, umva se nyine mwana, kuko twebwe biboro tuzi kwikontorora, wumvise? Ngiye kuza gutwara kwa muganga bakuvure, kundi kubona n'ubundi byarakunaniye, sibyo? Ariko simbukuzane, umva nyine, simbukazaneho ufateho gake gake kugira ngo basi ubone contrôle, ariko ubundi ugomba kuzabireka wowe. Kazana. Urabyemera ntubyemera? Ah, urabyemera ntubyemera? Ntabwo mbyemera. Ngaho numvira noneho. Ndekura urumogi se, se wowe warubishyizeho, nzaruvaho gute? Muraho Madavi. Muraho neza. Kuzanaho. Ibi bivoro man, hagiye utwara umuntu uzi ngo ugiye kumushyira muri Warebe mu muryango uriho mbere narutangira ngo. Urasa ubanza neza basa nanjye agasapo. Agasapo? Kuko mu kanya nyine, umva nyine. Kakandi kamurya, reka dusubizeyo. Nyine wowe umva se nyine. Utarunywa mbere yanjye. Nyine umva nyine, mu kanya turajya kureba n'umujene wacu ukuntu nyine. Uzanira isapo. Ko yarihuse man. Ariko ukunda isapo wakigura. Watubagiwe n'isapo. Akira isapo yawe, ni akazi kawe. Ibi ntabwo ari isapo man. Iki ni igiki? Iki ngiki. Iki ni igiki? Iki ngiki. Kamaze. Umva se nyine man, man, wanzanira man isapo, iyi ntabwo ari isapo man. Iki ni igiki? Iki ni igikoko man, iki ni igikoko wapi? Bakino barakibaga bakagiteka man, isubizeyo. Ndagasubizayo. Cy'umukecuru, nzanira isapo. Isapo ni ikintu cy'icyenda man. Yego. Isi yaragendesheje nk'abantu batabashe aka kantu kugafata gutya ukuntu, ugasanga n'ishuri. Byaramucanze yo. Njye ntabwo nzongera Mana, ntabwo icyo kintu, ibyo nakubwiye ngo ntabwo ari cyo icyo ngicyo. Waba ukiri ikibindi cy'umukecuru, arakwica. Ni ikintu, ni ikibindi cy'umukecuru. Ubu narumena. Oya, ikibindi cy'umukecuru. Ntabwo umusubiza mu nzu. Nakubwiye ngo ni umwenda. Ibi Bino. Aha si ureba ntabwo gasanga iri. Yo kuguma umusubiza mu nzu udakwiye, bitoragura hariya kwanza. Ntumubwira ngo wowe tuzajyana ahantu gutya ukuntu, ese ubundi uzabiniga gute? Umva se nyine, umva nyine, umva nyine, umva nyine, iyo cyaro ubonye si bwo kigiye kivuga, umva nyine. Mbabarira, naraguze 6,870,5212. Njye narakubwiye ngo ubundi nyine. Nagukuyemo agaturi. Nyine umva nyine, umva. Uretse wa gicucu. Ese nyine umva, umva nyine, umva nyine, umva nyine, umva nyine, umva nkwereke. Iyo umuntu yabaswe n'aka gasangirishe, mwana, bijya bigorana, mwana. Umva nyine ukuntu bimeze, wareka ngo nkagatwara jyenyine. Uziba aho ngaho, wa mugabo. Muraho, mama David. Muraho neza. Yego, amakuru y'iminsi? Yewe, amakuru y'iminsi se wa mwana we, ntabwo ibintu byoroshye. Byagenze ute se kandi? Sha, byihorere wa mwana we, agatelefone kanjye barakibye. Nawe aracyaba ubujura nka kera se kandi? Urabivuga urabizi wa mwana we. Ngaho umwana azambwira ngo ni igihungu ngo cyari kisize ibifu, sinzi icyo gihungu ngo ni icyahe. Bifu? Ngo ifu da. Ase gifite ifu aho cyari kivuye gushesha? Wapi, ngo cyari gifite ibintu bimeze nk'ibifu hano ku mazuru hehe, mwana yawe. Ubwo si rwaba ari urumogi? Jeremere araje wasanga, mwana, dore ko mera agiye kuza, mwana, wakabika mera nyine. Umva, umva ariko Jiji. Nagumaho. Gabanya isoko, umva nyine, simva Jiji, umva ariko, umva Shilpa nawe ni ikintu cy'Imana. Cyane iki uriya si sedo, ariko iyi ndomboro ya sorodo. Mwana, bya domboro, mwana, ni ibiki, mwana? Umva nyine, umva mwana, nindi biboro, umva mwana, reka uze nkwereke, reka uze nkwereke. Ntabwo nzongera no kuguha noneho, ntabwo nzongera no kuguha. Jiji, umva nyine, umva, umva nyine, umva, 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 ntabwo nzongera no kuguha kuri bore kuva uyu munsi noneho, ntukisubira wapi. Kurwaye inkorora. Ntabwo nzongera kugwa. Do, reba hano, ujye ukabika. Do, reba nyine, birebe, bireba kino, do, do, reba, do. Ya sorodomboro. Reba kino, reba, do, reba, do, ngiye gukabika, do, wallahi sinzongera. Amafaranga. Kakaboro ntabwo Yamenye. Ntabwo nzongera kuguhereza, mwana, kano kaboro wawe. Yamenye kugura agashyuhira. Api wana, genda. Umva se nyine, umva nyine, umva, umva nyine, ushaka uzagende n'ikibyeyi muri korali.